Mbahaye ikaze muri iki kiganiro David Sharangabo uri muri Polonye, ukaba uri umunyeshuri muri kaminuza aho mu gihugu cya Polonye. Nawe kandi Grace Ubaruta nguhaye ikaze muri iki kiganiro aho uri Hamburg mu Budage. Pascaline Umutoni nawe ukaba wiga muri kaminuza mu gihugu cya Polonye, ariko ubu ngubu turi muri iki kiganiro ukaba wicaye i Kigali mu Rwanda. Mbahaye ikaze rero ngira ngo dutangire nk'uko twabisezeranye, mbashimira kuba mwitabiriye ubu butumire bwanjye. Uyu munsi turaganira ku bijyanye n'urubyiruko mu gikorwa, uko mwebwe mwumva igikorwa cyo kwibohora k'u Rwanda uyu munsi. Mu buryo bwagutse mudusobanurire ko mubibona n'uruhare mwumva mufite muri iki gikorwa cyangwa se muri ibi bikorwa. Ikindi nakongeraho ni uko ntabwo muri abantu basanzwe, muri abanyeshuri muri kaminuza. Mu minsi iri imbere muraba mufite ibikorwa muyobora cyangwa se muhagarariye u Rwanda mu buryo butandukanye. Nagira ngo noneho muduheraho buri wese ufata ijambo adusuhuza, atwibwire nk'uko nabivuze wenda mu bundi buryo bwe, hanyuma atubwire icyo atekereza kuri icyo kibazo mbabajije. Ndumva nahera, reka duhere kuri Ubaruta Grace. Murakoze cyane. Nk'uko bivuze nitwa Ubaruta Grace, nkaba ndi kwiga hano mu Budage, nkaba ndi kwiga ubukungu, politike n'amategeko, ni masters. Yewe iyo havuzwe kwibohora mbyumva ute? Cya mbere cyo numva kwibohora ku banyarwanda bivuze kuva ku ngoyi yaziritse abanyarwanda igihe kinini, ariyo y'amacakubiri. Icyo nicyo cy'ingenzi, hakubakwa ubumwe n'ubwiyunge. Ikindi uko mbyumva, iyo bavuze kwibohora bivuze kugira igihugu gifite icyerekezo, igihugu gifite imiyoborere myiza kandi gishyize imbere imibereho myiza y'abaturage. Kwibohora kandi bivuze kugira igihugu gifite umutekano, iterambere rirambye, ndetse umutekano ku bantu n'ibintu. Icyo navuga wenda ikindi uko numva kwibohora bivuze gushyira imibanire myiza imbere muri sosiyete, abantu bakabana neza. Iyo nge bavuze kwibohora ni ibyo ngibyo numvamo mbere na mbere. Ufite imyaka ingahe Grace? Afite imyaka 27. 27. Ongera twibutse wiga ibiki? Niga politike, ubukungu n'amategeko. Okay. Mu gihugu cy'Ubudage? Yego. Umaze kumenya Ikidage ubu? Ikidage ndakizi gisanzwe, naganira. Okay. Marya bavuga ngo Guten Tag, gusuhuzanya? Biterwa n'amasaha, ariko Guten Tag no kuvuga ati wiriwe. Guten Tag. Guten Tag. Okay, reka tubwire noneho mbere yuko tukugarukaho mu kanya kaza kuza tuganire, dusuhuze na Pascaline. David, ndaza kugaruka wowe nyuma, reka duhe igitsina gore umwanya, sibyo? Reka noneho tuganire na Pascaline uri i Kigali mu Rwanda. Pascaline dukunze guhurira mu bintu byinshi birimo Rwanda Day, hari ibiganiro tugize guhuriramo muri Polonye byo kwibuka ku nshuro ya 20 ndakeka jenoside yakorwaga abatutsi ku nshuro 26 igihe nazaga Auschwitz. Niho nakumenye. Ndagira ngo rero tuganire, utubwire nawe icyo utekerezaho ibijyanye no kwibohora ku nshuro ya 26. Birakubwira iki wowe? Murakoze. Nk'uko bivuze nitwa Pascaline Umutoni Habimana, nkaba niga ububanyi n'amahanga muri bachelors
muri Pologne undi mwaka wa nyuma. Hanyuma kuri njyewe icyo bivuze kwibohora ni guca cya kigozi cyari kituziritse cy'amacakubiri, kuvuga ngo abanyarwanda bagabanyijemo ibice, kutugabanya nk'abanyarwanda. Nyuma yo kutugabanya ariko hakaba twebwe twaravuze ati ibi bintu turabyanze nk'abanyarwanda, dushaka gusangira umugozi umwe. Kuri njyewe rero icyo bivuze kuba twibohoye tugaca icyo kintu cyatujemo hagati, hanyuma twe nk'umuryango w'abanyarwanda tukavuga ati twebwe turi umwe, ntitugomba kuducamo kabiri. Kuri njyewe ni uko mbyumva kwibohora. Urakoze cyane. Ufite imyaka ingahe wowe? 23. 23. Okay. Umaze igihe kingana iki muri Pologne? Imyaka 3. Imyaka 3. Okay. Urateganya kurangiza uyu mwaka cyangwa n'utaha? Uyu mwaka nsigaje defense, ibindi byose nabirangije, nsigaje defense gusa. Okay. Urakoze, turongera dukomeze kuganira. Reka rero twakire David Sharangabo uri nawe muri Pologne. David, umwanya ni uwawe. Urakoze cyane Karirima na bagenzi banjye. Amazina yanjye bayita David Sharangabo. Ndakora masters muri economy muri Pologne, nk'uko mwabivuze ko ndi muri Pologne. Tugarutse ku ingingo twaganiragaho cyangwa se ku nsanganyamatsiko twaganiragaho, uko tubibona nk'urubyiruko n'uko dufata kwibohora nk'urubyiruko natwe. Hari ikintu navuzeho kare nganira na bagenzi banjye, ndavuga ngo kwibohora ntabwo ari igikorwa dukwiye kureba nk'amateka, ahubwo ni urugendo, cyangwa se dukwiriye kwibona nk'aho ari intambara idacogora. Abagenzi banjye bavuze ikigoyi cyari kituziritse nk'abanyarwanda cy'amacakubiri n'ibindi, ko twavuga no kubohora igihugu, ko bigaragara ko iyo tuvuze nk'inshuro 26 tuba duhereye igihe cyabohorewe, ariko urugendo rwo kwibohora rurakomeza. Twibohora mu buryo bw'imitekerereze, twibohora mu buryo buri economique. Igihe numva u Rwanda tugezeho nk'urubyiruko dukwiriye kuba dutekereza nakomoza ku byo perezida yavuze mu bushize mu nteko y'umuryango wa FPR, avuga accountability. Nk'urubyiruko iyo tujya kumva kwibohora turavuga tuti uruhare rwacu mu kubaka kino gihugu ruri hehe? Twebwe se dutandukaniye he n'abantu bagishenye, dutandukanye n'abashaka kugisenya? Kwibohora kwacu bikwiye guhera mu bitekerereze, bikwiriye guhera mu kugambirira kwacu nk'urubyiruko. Niba ndi muri Pologne ngatekereza igihugu, n'abandi muri Pologne nabo nganiriza nkabumvisha yuko mfite igihugu kandi nkunda nitaho, ndetse na opportunity mbonye nkaba natekereza igihugu cyane ndetse n'abagikomokamo mbere yuko ntekereza abandi bose. Mu magambo make wenda nagiye gusoma mu by'abandi bari bavuze by'ingenzi, numva ko kwibohora dukwiriye nk'urubyiruko dukwiye kumva ko ari igikorwa cyacu, atari igikorwa cyakozwe na RPF Inkotanyi mu gihe cyo kurwana intambara yo kubohora igihugu, ahubwo ari igikorwa cyacu. Noti yo hari igihe bavuga urubyiruko kugira ngo tuje gutanga umusaada cyangwa se tuje gufasha, ariko ni ibikorwa byacu dukwiye kubyumva nk'ibyacu. Iyo umuntu agushyiriyeho umusingi nakakubwira tusakare, ushaka uburyo ukwiye kubikora kuko inzu iba ari iyawe, ntabwo ari iya nyiri umusingi wawe gushyira akigendera, inzu iba ari iyawe. So numva ko igihugu dufite dukwiriye no tuzanasigira natwe bazadukomokaho, dukwiye kucyubakisha ubumwe. Dukwiriye kwibohora duteza imbere ubumwe, nangwa se duharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Mugenzi wanjye avuze ubumwe n'ubwiyunge, byabayeho tubona porogaramu nyinshi zagiye zigaragaza ubumwe n'ubwiyunge, ariko uyu munsi ubumwe tuvuga ni ubumwe mu gukorera mu kazi, ni ubumwe mu kugambirira, ni ubumwe muri vision y'igihugu, ni ubumwe wakumva vision ntumve ko vision ari ya runaka, ahubwo vision ari y'abanyarwanda gusa, nuko nabivuga amagambo make. Hari ikintu ushaka ko tugarukaho nanone, uruhare rw'igitsina gore muri rugamba. Byaragaragaye yuko rwari urugamba rukora ku bantu bose, abato, abakuru, abakobwa n'abahungu.
ariko ugasanga abenshi bari bato bari bafite imyaka nk'iyanyu uyu munsi barifuza barashaka kubabona mu bikorwa birenze ibyo bo bakoze nk'uko bivuze David ntabwo ari ukuvuga gusa ngo ni ugutanga umusaza ahubwo n'ibikorwa byayo kugira ngo numve kuri mwebwe ikintu mutekereza umuntu ababwiye ati ntabwo twifuza yuko mukora gusa nk'uko twe twakoze turashaka ko murenzaho mwamusubiza iki umwe muri mwe yafata ijambo kuri njyewe numva ahubwo bikwiye nicyo bagakwiye kutubwira kuko hari intambwe ikomeye bakoze yo kugira ngo babohore igihugu ariko se twebwe nk'urubyiruko tugomba kubisigasira kandi kubisigasira nibyo bigoye kuko bifata igihe kinini kubohora igihugu bishobora kuba byafashe igihe gitoya ariko gusigasira bizadufasha guhera umunsi bakibohoreyeho kugeza isi irangiye niko nabivuga ngo tugomba tugahererekanya bikava kuri njyewe bikazajya ku mwana wanjye bikazava ku mwana wanjye bikajya ku mwana wanjye gutyo bigakomeza hakomeza hazaho iyo shari ni ukuvuga ngo twebwe nk'urubyiruko rero rw'ubu ngubu tuzi ibyabaye tukabibona dusigasire aramutse bimbwira ngo ati rwose twebwe turi redi tuyitaye yo kuba tuvuga ngo tugiye gusigasira ibyagezweho tugiye gusigasira ibyo mwabashije kugeraho mwebwe kugira ngo muture heza kandi muzasize heza n'abazaza badukurikiye gusigasira kuri wowe ni iki kuko nk'uko David yavuze ati ntabwo dushaka yuko ari umusada wowe noneho gusigasira urabivuga ni iki gusigasira ni ukuvuga bya bintu ubu ngubu dufite iyo mihanda myiza dufite ubuyobozi bwiza bigumeho dufite umuco bigumeho kandi ntibivuge ngo bigume ahantu hamwe tuvuge ngo iyo mihanda dufite ni umuhanda uva mu mujyi ukagera Kacyiru ahubwo tunawagurire ngo Kacyiru ukomeze ahantu hose habe kaburimbo ngo dusigasire ibyo dufite tubikomeze ariko tunazamure n'ibindi dukomeze kugira ngo igihugu kitere imbere dukomeze kugira ngo tubeho neza hano mu Rwanda tugire umuco wacu kandi ntabwo ngo tugomeze tubigire nk'ibintu byacu ubwacu tudategereje kuvuga ngo abandi bo hanze bazabikora ahubwo twebwe tubifate tubishyire hamwe kandi tubyongere reka twumve Grace icyo ashobora gusobanura ku bijyanye no gusigasira gusigasira ngewe uko mbyumva urabona u Rwanda iyo tuvuze u Rwanda akenshi mu ruhando mpuzamahanga ruvugwa nk'igihugu kiri mu nzira y'amajyambere bivuga ngo ntabwo turagera aho twifuza tugomba kuba igihugu cyageze ku majyambere ni ukuvuga ngo dufite aho duhera dufite byibura fondasiyo duheraho rero nk'urubyiruko icyo inshingano zacu nk'uko babivuze ngo hagize utubwira ahubwo njye mbona tugomba kwibwiriza mbere na mbere y'uko hagira n'utubwiza u Rwanda uyu munsi aho ruri niba uyu munsi tuvuga ngo igihugu cyacu cyabarirwa mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere kibe igihugu cyageze ku iterambere tubarirwe mu bihugu byageze ku iterambere rero njye mbona niko numva gusigasira kuko nanone gusigasira gusa turinda ibyagezweho ariko tutongera value kubihari numva nanone nk'urubyiruko hari icyo tutaba turi kuzuza neza rero numva twebwe ibyo dufite uyu munsi by'agaciro tugomba kubirinda ariko nanone tukongeraho n'ibindi kugira ngo tugere aho twifuza nk'u Rwanda Sharangabo David gusigasira iryo jambo ndashaka ko nawe ugiye tubwiraho urakoze gusigasira ubundi ni ijambo mu magambo yanjye ntabwo ndi burisobanure nk'ugiye nk'aho ngiye gusobanura mu butinde bw'ikinyarwanda cyangwa byinshi ariko mu buryo mbyumva gusigasira iyo ugiye gusigasira icyo undi yagezeho urabanza ukamenya inspiration cyangwa se umutima wari inyuma yo kukigeraho ufite ibintu bibiri kubanza ukishyira muri position ya wa muntu wakigezeho ariko ukamenya n'aho yakiganishaga umaze kumenya aho yakiganishaga ukagira umutima nk'uwe cyangwa se mugahuza vision nawe ugasanga vision nk'uko yari ayifite niko uyumva
biroroha cyane gusigasira icyo yagezeho. Gusigasira ni iki rero? ni ugusobanukirwaho ikintu gituruka, impamvu cyaje, uko cyagezweho n'aho kigana. So niba ari igihugu turimo gusigasira ibyagezweho muri kino gihugu, dukwiriye kumenya ngo umuntu wemeye agatibye nangwa agatabe akamena amaraso kugira ngo abohore igihugu, nakavuga ngo umwana wanjye azabe mu Rwanda, cyangwa se umwana wanjye azige atabujijwe kwiga, cyangwa se n'umwana wanjye nazajya n'ahandi azaba ari proud kwitwa umunyarwanda. Ni ikintu kinini wowe utaza gusa ngo wumve ngo mbonye ishuri ngo ngiye kurisigasira. Oya, banza umenye ko hari igihe hataba iryo shuri, atari uko habuze mikoro, kubera ko hari ibindi bintu bitandukanye byatumye tureba nka politiki mbi, cyangwa se n'abantu batari bafitiye mu mbero cyangwa se iyo ntego muri bo. Numara kumenya the vision behind what is present, uzasobanukirwa neza aho ibintu bigana, ugiye n'umuhate wo kubikomeza. Narashaka kuvuga mu magambo make. Ahangaha nagira ngo ibyo muvuze rwose harimo gusigasira ni sije nini, ariko ahanini aho urangirije uvuga uti abantu bamenye amaraso yabo, barwanira igihugu, banga ko habaho akarengane muri bamwe mu bana b'u Rwanda. Iyo nyuma y'imyaka 26 mwabonye yuko hari abantu bashaka ko ibyo bintu gusa naho bavuga ko bitanabayeho, bashaka kubihakana kubera inyungu umuntu atazi aho ziva zabo bwite ku giti cyabo. Abo bantu rero, mwebwe urubyiruko mufite responsabilité yo gusigasira ibyakozwe kugira ngo hatagira umuntu uza kuvuga ubusa. Naho ngaho nashaka ko mbunganira mu byo mwavuze, niho nashaka kumva ariko sinahumvise. Ni kurengera iyo umuntu afite abana mu rugo, arabyuka mu gitondo akajya ku kazi kugira ngo abakorere, abana bige babeho. Noneho rwa rugo kugira ngo ruzakomere, nuko n'abana bakura bagasigasira ibyo se yakoze, ariko mu rwego rwo kuvuga ngo hatazagira uwo muntu uducishamo ijisho, hatazagira umuntu wibeshya akaba inzu yacu yayijegajeza akatumerera nabi. Naho ngaho nashaka kutugaruka. Mwahumvise wenda nashaka kongeraho bikomoje urabona nk'uko turi muri kino kiganiro, abakobwa babiri, moderator nanjye ubwanjye, hari igihe bitabagaho yuko nijya gutegura ikiganiro nk'iki uteganya abakobwa. Tuvuga ibyo gusigasira nabyo biri mu bikwiriye gusigasirwa. Ni ikintu kinejeje, ni ikintu dukwiriye gutesha agaciro, ni ikintu twabonye kiza gitezwa imbere mu myaka yacu. Njye mfite imyaka 29, ntabwo nabuze imyaka yanjye. Urumva ko imyaka 26 cyangwa se 20 ishize, imwe narayibonaga biza iyo tuje muri gahunda za leta za 2003 na kangahe, nashobora gusoma no kwandika. So ndabibona, nshobora no kubisoma uyu munsi kuko nawe niga ubukungu, nzi icyo bivuze ku bukungu, uruhare rw'abari n'abategarugori mu iterambere ry'igihugu cyacu. Uyu munsi iyo tuvuze abantu bari countable, tuvuze abantu bari productive, bari efficient, nibo dufite mu guverinoma, nibo benshi. So ni ibintu dukwiriye nk'urubyiruko kureberaho tukabyigiraho. Muri kwa gusigasira twavuga ngo iri shyaka itugumemo, rizaruduhoremo, naho dushaka kugumana ibi ngibi. Okay. Uruhare rwanyu rero bakobwa namwe mu gusigasira. Ese nk'ubu ngubu umuntu akubaje ati urimo uriga nkawe Grace Ubaruta, urimo uriga politiki, muri wowe wumva ugana he? Icyerekezo ushaka kugeraho kuri reve wifuza kujyaho ukurikije ibyo wiga ni iyihe? Wibuke ko tukiri muri cya kintu cyo kumenya cya teme turiho yo kwibohora. Yego. Ikintu cya mbere njye numva nk'ibyo niga, numva icya mbere cyo ari byo nyine n'ubyo twiga, tugomba kubohora ayo mateka uko agorekwa.
urugero niba muri kwiga hari nk'igihe cyane cyane iyo wigana nk'abanyeshuri bo mu bihugu bitandukanye uba wiga ukabona bazanye amateka y'u Rwanda uko atari nk'umwanditsi yayanditse nabi rero njye numva ikintu cya mbere ni ibyo bigoretse ni ukubigorora nkurikije ibyo niga amateka y'igihugu yanjye numva amateka agakwiye kuba uko ari ikindi narrative z'u Rwanda abantu bafite hirya no hino numva mfite inshingano muri nkoresheje ubwo bumenyi mfite ko ihinduka kandi ibyo byose bizahinduka bitewe n'ibyo dufite uyu munsi ndetse na politiki y'igihugu yacu izakomeza kugenderaho yaba iyo dufite uyu cyangwa se izaba ihari rero narrative ni process kugira ngo uhindure narrative y'abantu cyane cyane nka hano mu Burayi tuba turi njye numva ariyo ntego mfite yuko icyambere cyo politiki ndi kwiga ikoreshwa mu gushyiraho politiki ibereye igihugu ubumenyi bwanjye nkabukoresha kugira ngo ushyireho ibibereye igihugu cyanjye kandi bigiteze imbere ariko nanone ntibagiwe yuko ibyo ngomba kubikoresha kugira ngo mpindure iyo narrative igihugu cyanjye uko kibonwa cyangwa se uko cyumvwa abantu bakacyumva uko kirapana kugoreka amateka icyo kintu nkumva yuko nakoresha ubwo bumenyi mbona hirya no hino kugira ngo kiveho kuko ni ikintu mbona kibangamye cyane cyane si ibintu bibaye ubu ngubu ni ibintu byabaye igihe kimwe rero numva mu kwibohora byanishije n'ibyo niga ndetse na teme dufite uyu munsi numva yuko kubohora u Rwanda bitarangirira ku mbibi z'u Rwanda gusa ahubwo naho turi cyangwa se twabaye wenda mu gihe kizaza ko izo narratives cyangwa se u Rwanda turwereka isi u Rwanda tukarwereka isi kandi mu buryo u Rwanda nyarwo ruri numva ari icyo navuga urakoze cyane Pascaline wowe reve yawe uyibona ute mu mashuri yawe urakoze njyewe ntangiriye kwenda impamvu nagiye kwiga ububanyi n'amahanga nabwo ikintu cyatumaga njya kubyiga ni ugusigasira kuko nayica ndibaza se generasiyo yacu iri gushaka kujya muri bizinesi turashaka gukira cyane turashaka ubuzima bworoshye ariko tukirengagiza yuko dukeneye ubuyobozi bwiza abayobozi kugira ngo ibyo byose bitugereho dushingiye ku gusigasira navuga ati reka njye kwiga iki ngiki kuko kizafasha kumenya ese amahanga atekereza ate ese amahanga afite ayahe mateka ese amateka yanjye n'ayabo bihuriye hanyuma kwiga ububanyi n'amahanga nzamenya uko managinga ibindi bihugu n'igihugu cyanjye hanyuma mbihuze kugira ngo igihugu cyanjye kigere kure ibyo ntabwo nari bubimenye nicaye mu rugo cyangwa ikindi ngiye kwiga nuko nagombaga kwiga ibyo ngibyo hanyuma rero mpitamo kubyiga kugira ngo nzabashe gusigasira ibyagezweho nzabashe kuba umuyobozi w'ejo hazaza hanyuma nzabe na ya link hagati y'ibihugu by'amahanga n'igihugu cyacu David wowe ku bijyanye n'amasomo yawe wayatangiye wumva ufite vision cyangwa waguyemo gutya gusa urayiga ntago kwiga kwanjye nangwa se kuza naje hano gukomeza amashuri mu rwego rwa masters ariko mbere yaho narabayeho umukozi mu kigo cya leta cy'iterambere ry'igihugu icyo gihe byanyeretse igihugu kigana niba uri muri RDB ugashobora kuba warapasipetinze ukaba uzi the vision y'igihugu ukaba uzi 2035 2060 ukaba uzi structure za NST1 NST ukaba waruzi DPRS anturuka ureba economy y'igihugu ibyo ishingiyeho n'icyo bikeneye turiyo turajya intumbero y'u Rwanda ni knowledge based economy economy izaba ishingiye ku bumenyi uyu munsi ndareba ndavuga uyu munsi bachelor degree naho muri criteria nyinshi z'ibigo bya leta kuri entry level usanga bakubaza masters nk'urugero rw'ikigo nakoragamo kugira ngo ujye muri managerial ugomba kuba ufite skills runaka bakeneye abantu bize bakeneye abantu bafite ubumenyi experts so mbirebye nahise narize economy Butare ndavuga reka nkomeze ariko n'ufite na exposure
mu Rwanda hari amashuri meza hari ariko ndavuga reka ngere mu mahanga nige ahantu ushobora kwicarenginga n'ibindi bihugu bifite iryo terambere. Nuriye Ubudage, nijya mu Budage kenshi, ibindi bihugu by'Ububiligi, ibihugu byo muri Europe byateye imbere twigiramo, niyo mwiga n'abana baturuka muri ibyo bihugu bitandukanye. So mukaganira ukareba ese ahantu dushaka kugera hari abandi bahageze, ese niba barahageze bahageze bate. So imyigire ya economy wiga revolution y'ama principles bitewe n'aho ibihe bigeze, cyangwa se ukiga ukoze benchmarking uvuga ngo bino bihugu byageze kuri bino bintu gutya. Nk'urugero iyo ibintu byinshi twigira kuri Singapore, tuvuga Singapore y'agahugu gatoya hageze kuri ibintu gate. Twebwe nk'u Rwanda ntabwo dukwiriye kuba ngo ntabwo tugera ku mazi, twebwe ntabwo hari ukuntu twabigeraho. So ugasanga dufite priority sectors dukwiriye kujyamo. So nanjye mu kuza kwiga nagendeye mu mbere y'igihugu, ndavuga niba nshaka kwibona nangwa se nshaka gucontributinga, nangwa nshaka kuba party y'ejo hazaza y'iki gihugu, nuko mwiriye kwiyungura ku bumenyi. Ntabwo naje bingwiririye, niyo mpamvu burya n'abantu bajya kwiga bibagwiriye nangwa utasobanukiwe neza igihugu kijya, hari n'igihe wiga ibitari ku isoko. Ari nabyo mwiriye twebwe no kugiramo inama urubyiruko, dukwiriye kwiga tuvoma aho tubanze kumenya iki gikeneye iwacu, ese ni iki gikeneye ku isoko, isi irajya hehe. So ni byiza cyane. Wari urubajije ikibazo cyatumye nyine kwiga byanguyeho, ntabwo byanguyeho. Mbisanishije n'icyo twavugaga nanone, ibyo twiga ntabwo dukwiriye kubyiga nk'uko Pasiteri yaravuze ngo tubyige kubera ko dushaka gukira kugira gute, ariko hari na procedure y'uko bicamo. Nuwirebaho gusa urareba hafi, ariko nureba igihugu kijya, inyungu zawe zizaboneka, ariko uzaba wamaze kubyara umusaruro mu buryo bwinshi butandukanye. Nureba inyungu z'igihugu muri rusange, inyungu zawe ntabwo zibamo ko nawe uri umunyagihugu. Sibyo? Ni cyo kintu urubyiruko rwo kwicaringingaho tukamenya ngo twikureho amaso, nureba igihugu nawe urimo, nuharanira intego runaka y'igihugu nawe uzisangamo. Ese mujya mwicara mugatekereza nk'urubyiruko nk'uko mungana uku, mukajya mukareba uburyo inkotanyi zagiye ku rugamba zingana namwe, bagata amasomo nk'ayo nk'uko mumeze, ubuzima bwiza. Hari abari bari mu Burayi, abari hirya no hino muri Afurika, bahagaritse amasomo bakajya ku rugamba. Urugamba rurara hanze, mu mbeho, mu bihuru, mu misozi, mu birunga, ibintu bikomeye cyane. Ubu iyo myumvire mwebwe muganira n'abatoya b'uyu munsi, mwumva uko kwitanga kugihari? Ntabwo ari ngombwa ngo muzitange wenda ntabwo tubifuriza ko muzajya muri ibyo ngibyo, ariko mwebwe ubwo bwitange hari icyo bubabwira mu bihe tugezemo, kuko abantu bakuru twifuza yuko mwebwe mutera imbere bijyanye n'igihe turimo, ariko harimo n'ubwitange. Ubwo bwitange rero bwabayeho kugira ngo mwebwe mutazaca muri iyo nzira. Ariko n'iki bubabwira iyo muganire na bagenzi banyu? Grace. Njyewe ikintu cya mbere ubwitange bw'inkotanyi bumpa, ndeba gukunda igihugu ni iki. Ese koko nk'urubyiruko iyo tuvuze gukunda igihugu tubivuga just kubivuga, cyangwa koko iyo spirit irahari? Rero ni ukuvuga ngo ndebye uyu munsi uko ibintu bimeze, mbona yuko dukwiriye kugira za ndangagaciro z'abanyarwanda, ndetse tugaharanira yuko uko isi yaba imeze uyu munsi, cyangwa se uko twaba tumeze, navuga wenda dufite amahirwe menshi tugereranyije n'urubyiruko rw'icyo gihe, numva ko tudakwiye kurangara. Kuko iyo utangiye kurangara nibwo iyo spirit itangira gutakara, kuko iyo utangiye kurangara nibwo utangira gukunda ubuzima bwawe ku giti cyawe, ugatangira ukavuga ati se nakwemera guhara ibi ngibi nkajya kuri biriya. Ariko iyo ukomeje ukagira ya spirit yawe, aribyo navuga indangagaciro z'abanyarwanda zikwiriye kuranga umunyarwanda aho ari hose, aribyo birimo no gukunda igihugu,
numva ko iyo sipiriti igihugu igihe cyose cyagukenerera wahaboneka, ariko mu gihe utangiye gutandukira utagifite za ndangagaciro zikuranga nk'umunyarwanda, numva iyo sipiriti izagenda ibura. Rero nk'urubyiruko ntitugomba kwemera ko iyo sipiriti cyangwa se izo ndangagaciro zituranga nk'abanyarwanda aho waba uri hose ku isi ko zigenda, kuko iyo wamaze kuzitakaza na cya kindi cyo gukunda igihugu kiragenda. rero iyo gukunda igihugu bitarimo, urumva ko na rya shyaka ryo kurwanira igihugu cyawe ntaryo uba ugifite. rero njye ni gutyo mbyumva yuko uyu munsi urubyiruko ruracyafite iryo shyaka, ruracyakunze igihugu, gusa tukirinda ibyaturangaza tugakomeza kuri za ndangagaciro zacu nk'abanyarwanda. nagira ngo numve n'icyo abandi babivugaho niba bakibuka ibyo nari navuze. Pascaline, njyewe sinemeranya na Grace neza ko urubyiruko koko rufite iryo shyaka, kuko dufite ubwoba ko dufite umubare mukeya w'urubyiruko ruri redi yo kuvuga ngo haramutse hari igikomye koko twajya ku rugamba tugatera ibyacu nk'uko babikoze, cyangwa twahunga igihugu tukavuga ati ubwo hari abandi bantu bari redi yo kutwitangira, reka twe tugiye tuzagaruka amahoro yagarutse. njye mbona dufite ikibazo cy'uko dufite umubare mukeya w'urubyiruko uri redi y'icyo kintu, ahubwo icyo numva ni uko abo bakeya dufite cyangwa abo bakeya bari redi yo kuba bakwitangira igihugu, ni gute twazamura uwo mubare wabo w'urwo rubyiruko, akaba aricyo dushyira imbere tukagikora cyane, kuko biteye ubwoba ugereranyije no ku gihe cy'inkotanyi. twebwe turacyafite cya kintu cyo kwireba, njyewe n'umuryango wanjye, ariko tukibagirwa ese igihugu en general ninde ugitekereza, ese igihugu kidukeneye twebwe twaba duhari. icyo nkabona cyo kintu tugomba gushyiramo ingufu cyane kugira ngo tugire ejo hazaza heza kurushaho. David, urakoze Pascaline, urakoze Grace. twe nk'urubyiruko, Grace ukuntu abivuze neza, hari n'impungenge Pascaline agaragaje, ariko mu by'ukuri muri iki gihe cyacu iyo ugiye kure iyo twicaye mu miganire, hari abantu uzabona ukabona bafite iryo shyaka, ukabona bitewe ari ibishuko byinshi bitwara urubyiruko. Ndibutsa ko mwese muri mu kigero cy'imyaka itarenze 26. hari abayirengeje. Grace niwe wirengeje? nanjye ndayirengeje. Ufite ingahe wowe? 29. 29, hafi ufite muri 30. ntawe urengeje 30. oya ntawe urengeje. nagira ngo gusa abazumva kino kiganiro bazumve generasiyo yanyu. Komeza David. ikintu nshaka kugarukaho uyu munsi, twe mu kigero cyane na Grace, wenda turi mu bantu uyu munsi bakaye bari active, wenda participatinga muri institution za leta. Reka nkoresha urwo rugero bitewe n'ikintu nizo komozaho kare, ijambo rya perezida abacamana n'umuryango yavuze ejo bundi mu nteko y'umuryango wa FPR, avuga ku kintu cya accountability. ese niba uhawe inshingano, ugahabwa inshingano zo kuyobora ibintu bya rubanda, twe barakwizeye nk'urubyiruko. umunsi urubyiruko turahabwa inshingano zikomeye. umuntu w'imyaka 20 n'ingahe arahabwa kuba state minister, arahabwa kuba meya, kuba iki. uyu munsi baguhereza inshingano, wowe ukabona ko ubonye umwanya wo gukira. iyo mitekerereze ntabwo waba utekereza nk'inkotanyi ko zatekerezaga zibohora igihugu, ahubwo uri igisambo mu bindi bisambo. icyo nashaka kuvuga, imitekerereze rero nk'urubyiruko uko dukwiriye kuba tuganira no kumenya ngo ababohoje igihugu batekerezaga kubohora igihugu, batekerezaga igihugu batirebyeho, aribyo bari mu mashuri, aribyo bari mu ngo zabo. natwe ubwacu aho turi hose, niba ndi muri Polonye, ninjya gutekereza ntekereze ku munyarwanda uri muri Polonye nk'umuryango w'abanyarwanda, ntekereze ku gihugu kiri inyuma, ntekereze ngire iryo shyaka ryo kumva umunyarwanda ari hose iterambere rye ryaneza ndetse ryanashishikaza. iyo ni imitekerereze ya mbere nk'urubyiruko dukwiriye gutekereza. ibyo ni umunsi tuzagira igihe cyo kuba twumva umuryango batumiye umuryango nyarwanda Polonye, ukabona urubyiruko rwitabiriye,
uzamenya yuko ba bantu bafite iryo shyaka ry'igihugu cyabo. Bamagana umuryango wenda mu Budage ukabona mu Budage urubyiruko ntabwo ari rwo rwabuze, uzamenya ko urubyiruko rufite ku mutima nangwa se rusobanukiwe aho ibyagezweho ko bikwiriye kumera. So ibyo ngikomojeho kubera ko byagaragazaga impungenge za Pascaline, ariko ntabwo bikwiriye guca intege. Uyu munsi abantu bamwe bakwiriye kuba umusemburo, atari uko dukompureyininze, atari uko tuganyije cyane, ahubwo ni uko dukora ibigaragara ku buryo n'abandi ndabibona akavuga ngo twikwiriye kuba part of this. So nkatwe ndumva urubyiruko rw'iki gihe dukwiriye bake duhari, bake bahari aho bari hose, batanga urugero rwiza, bahagarare nk'uko na mbere ntabwo urugamba rwo kubohora rwatangijwe n'abariya bose mwabonye, hari bamwe bahagaze abandi barabakurikiye. So reka bari active babe active, ntabwo tuzaba active kubera ko twahawe inshingano, dukwiriye kuba active aho turi hose nk'abanyarwanda. Okay, birasobanutse. Hari rero uruhare noneho rw'umugore muri hano dufite igitsina gore, abakobwa babiri. Mubona mute uruhare rwanyu nk'urubyiruko mu buyobozi buriho uyu munsi mu Rwanda rw'uyu munsi no mu kwibohora k'uyu munsi? Grace cyangwa Pascaline ntabwo niwe tudaheruka guha ijambo. Uruhare rw'umugore muri ibi bintu ni uko twagize amahirwe yo kuba igihugu cyacu kiduha amahirwe yo kugira ngo tuyobore, tujye mu myanya myiza. Uburinganire ni nk'ikintu kidufasha kudusunika kugira ngo we aim higher, tugire intego, tuvuge ngo n'ahangaha niba mpari n'ejo nzajya aha n'aha n'ejo nzajya aha. Twihe intego itari ntoya, intego igeze kure, kubera ko dufite igihugu kidushyigikira. Rero numva twebwe dufite inshingano zitoroshye, tugomba kudatenguha abaduhaye inshingano, abatwizeye ko abagore dushoboye, abatwizeye yuko icyo umugabo yakora n'umugore yagikora. Hanyuma twe nko kubitura, tukabitura kuvuga ngo inshingano baduhaye tuzikore neza, kandi tuzeze igihugu cyacu. Bivuze ngo twebwe nk'abagore tubishyire imbere kandi tugize inshingano zacu, ntitubyitwaze tuvuga ngo ibi ntabwo tubikora, ibi batugiriye, baduhaye icyizere, ntabwo bimeze gutya, ntabwo ugenda gutya. Ahubwo twebwe ibyo bitume ari ikintu kidusunika nk'abagore kugira ngo dukore byinshi kandi byiza. Urakoze Pascaline Umutoni. Twumve na Grace ubaruta icyo abivugaho. Ubundi ngewe uruhare rw'abagore mbanza mbere y'uko mvuga ku ruhare, iyo tuvuze kwibohora mbona igitsina gore cyarabohowe mu buryo butatu. Hari uburyo bwa social, navuga social, kuko hari tabuzi uretse umuco, tutarajya no mu buryo bwa politiki. Hari tabuzi muri sosiyete nyarwanda zabagamo ngo umugore ntakora ibi. Hari kazaho uburyo buri ekonomi, umugore ntiyinjizaga amafaranga. Hakazaho n'uburyo bwa politiki, noneho ntawajyaga mu nzego z'ubuyobozi, ntawakoraga ibintu bitandukanye. Niyo ngo umugore yari yarahejwe ahantu mu nguni runaka. Ariko kuva igihugu cyakwibohora imyaka 26 ishize, ubona ko muri izo nzira zose uko ari 3 umugore yahawe bijambo. Ni ukuvuga ngo society yacu hari ibintu rwose navuga mu myaka 26 mbere y'imyaka 26 umuntu yakoraga ati reka ibyo ni kirazira. Uyu munsi bikaba umugore ajya abikora kandi sosiyete ntigireho ikibazo. Bivuga ngo niko kwibohora. Rero uruhare rwa mbere rw'umugore, ayo mahirwe yabonetse, ni ukuvuga ngo ibyo uyu munsi tubona nka sosiyete byabaye normal, kandi mu myaka ishize bitari bihari kubera ubuyobozi bwiza. Ni gute icyambere cyo twabisigasira? Kuko ni ukuvuga ngo niba bavuga ngo ntabwo umugore ashoboye kuyobora, ni urugero ntanze, umugore akaba ari kuyobora uyu munsi, igitsina gore musange akaba kiyobora, hanyuma niba uje nk'uko David yari yabivuze ati ukaba igisambo mu bindi, ni ukuvuga ngo
ya myumvire cyangwa se ya theory abantu bari bafite ku bagore, ubwo ni muri make ni nkaho uri kuyemfasayizinga yuko irahari. So rero uruhare rwacu ni ukubohora ibyo bintu, ariko tukabibohora noneho twubaka indangagaciro zibereye uretse kuba sosiyete nyarwanda, ariko noneho n'abagore. Icyo ni ikintu cya mbere. Icya kabiri, numva ko uretse gutanga urwo rugero rwiza muri sosiyete, numva ko tugomba gukoresha amahirwe ahari. Ni ukuvuga ngo ntibibe gusa. Nk'ubu ejo bundi nabonye kuri za social media bavuga ngo parliament n'ikiri gukora kuri gender based violence, ukabona abantu bari kuvuga ati dufite 64%, ariko ntacyo bari kubikoraho, biba debate ndende. Ni ukuvuga ngo rero nk'ibyo ni ibintu tugomba kureba cyane cyane nk'urubyiruko, ukavuga ati se koko aya mahirwe nahawe turayakoresha ute? Ni ukuvuga ngo tugomba gusigasira gusa, ariko noneho tugomba no kuba urugero rwiza, ndetse tukagira implementation, tukirinda bwa busambo David yavugaga, ku buryo kwibohora ntibibe simbo, ahubwo bikaba value added, bikaba ibintu byadinga value muri society, kandi tukibuka kurinda indangagaciro, kuko nk'igitsina gore ntabwo suri umunyarwandakazi gusa, suri no kuvuga ngo suri no kuba uri muri society gusa, ariko uri umubyeyi w'ejo hazaza. Ntabwo bavuga ngo suri, bavuga ngo nturi. Okay, murakoze kumusura. Nturi gusa kureba nk'umuntu ku giti cye, nk'uko bavuga ati Grace w'umunyarwandakazi, oya, bivuga ngo Grace afite ibintu byinshi muri society bamubona. Uri umunyarwandakazi, umubyeyi w'ejo hazaza. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu tutabisigasira, dushyira indangagaciro nyazo muri iyo myanya y'ubuyobozi turimo, tugashyiraho imirongo nyine y'igihugu dushaka, twifuza nk'u Rwanda twifuza. Rero nk'igitsina gore tuba dufite inshingano nyinshi mu kugira ngo dusigasire ibyo ngibyo, kandi noneho tubinoze. Ijambo ryiza ni ukubinoza, tukabinoza kugira ngo bigire value muri society yacu. Nuko mbyumva. Urakoze Grace. hari akantu gato nashaka kongeraho ibyo Grace yaravuze. Nandi kuvuga ngo numvaga hari ikintu yavuze ngo ese abantu bari muri parliament cyangwa 64% by'abagore bari muri parliament bamaze iki kuri iyo debate yari iriho. Hari n'ikindi kintu nk'urubyiruko tugomba guca, ariko nabyita kumva yuko abari mu buyobozi, leta cyangwa ari mu myaka runaka, aribo bagomba gukemura ibintu, kuko nawe ubwawe utari muri iyo myanya ntugomba kujya muri iyo myanya kugira ngo hagire icyo ukora. Niba ubona ikintu kitagenda neza, fata iya mbere ugikore. Niba ubona hari umuntu uhohotera umwana, fata iya mbere kugira ngo umuhagarike, fata iya mbere kugira ngo umubere ijwi. Ndabyibuka aho ntangira gutegura ibiganiro muri Pologne bimenyekanisha u Rwanda, nicyo kintu cyambwiraga ati witegereza ko ambasade izaza muri Pologne kugira ngo abantu bamenye u Rwanda, bamenye amateka y'u Rwanda, ahubwo wowe gira ikintu ukora nk'umunyarwanda agize amahirwe yo gukora muri Pologne. Hanyuma leta aho ize cyangwa ambasade ize, zasanga ufite fondasiyo, hari icyo wakoze, bazamukiriwe. Urakoze Pascaline kuri iyo komantere no kunganira Grace ku byo yaravuze. Sinzi Grace nabonye abyumva ko yabyemeye ko ari byo. Niba hari ikintu akongera simbizi cyangwa se duha umwanya Sharangabo. Ndabyemeye ibyo avuga, koko tugomba gufata iya mbere, ntidutegereze udusunika, tugafata iya mbere, tugakoresha amahirwe dufite, ku buryo ntitwumve ko duteze undi kugira ngo abikore, cyangwa se hari undi uzadusunika, ahubwo ni twebwe ku giti cyacu. Kandi ntibibe igitsina gore gusa, n'abanyarwanda muri rusange, cyane cyane urubyiruko. Okay. Sharangabo, sinzi niba uri buze kuvuga mu mwanya w'igitsina gore cyangwa uravuga mu mwanya w'igitsina gabo. Nuko haje uburinganire, nawe ndavuga ndi kumwe mu byo bavuze, dufatanyiriza hamwe ngo twubake kino gihugu. Igihugu cyacu, ariko nkeka ko mwese mwakuze mubona uburinganire mu gihugu, banze mwe mutazi, ntimwagize mumenye ubwo ihohoterwa cyangwa se ikinagazwa ry'abagore mu bihe byashize, banze mutabizi cyangwa murabisoma.
turabisoma usibye n'ibyo ndabona abantu bose bano bitewe n'ikiganiro barimo gutanga ari abantu baganira n'abantu bakuru amateka ndabizi ko bayazi na makeya wenda ku bamwe bari basigaye baje bagenda bigura intege bari ukuntu bagiye bagaragaza izo ngero mbi z'abantu ba mbere ariko ndumva twe ntabwo twabaye mu bihe bibi cyane nk'ibyo mu gihe cyane mwabayemo ariko turabizi bitewe n'uko twaganiriye n'abakuru turasoma biraya niko nabivuga ntabwo byoroshye kubisobanura uko ariko mujye mubibona rimwe na rimwe hari igihe nk'u Rwanda biri mu bihugu abarimo bagera mu myaka 20 batazamenya ikinagazwa ry'umugore kuko byararangiye n'ibintu bitakibaho ariko hari ibihugu bikigaragaramo ndetse n'ibihugu bikataje mu nzira y'amajyambere ubibonamo ibi byerekana rero imyumvire y'abantu na leadership iri mu gihugu ni ukuvuga ngo abantu bayoboye u Rwanda uyu munsi baricaye baratekereza mbere y'uko bashoza urugamba bamenya icyo gukorera aho bagiye gushakira amahoro ibyo ni ibintu umuntu nta banga ririmo ni ibintu byanditswe ni ibintu bigaragara niyo mpamvu mbabwira ngo hari ibintu bizajya bivuga nk'amateka mwebwe muzajya mwumva kubera ko mutabayemo ariko ibi byo by'ipinagazwa ry'abagore byo biracyahari ariko iwacu byabaye amateka ku buryo usanga ari igihugu gitangwaho urugero uyu munsi mwese mwiga mu Burayi iyo uri hano mu Burayi uba uri mu kintu kimeze nka confort muri zone de confort murabyumva mu gifaransa kandi kuko mwese mu anglophone ndakeka zone de confort mwumva nimurangiza muzajya mufite imbaraga zo kujya gukorera igihugu cyangwa muzakomeza mukorere igihugu murimo kuko byombi birashoboka mumbwire n'impamvu mwahisemo kimwe atari ikindi umwanya ni uwanyu reka duhere kuri ubaruta kuko niwe uheruka urakoze njyewe gukorera mu Rwanda numva mbiteganya ariko nanone kugira experience y'umwaka 2-3 hano nabwo nta kibazo impamvu ni iyihe mbere y'uko nza kwiga nagize amahirwe yo kugera biturutse mu tuzi dutandukanye nagize amahirwe yo kugera kuri platform navuga inyinshi z'igihugu ubwo iyo tuvuze inyinshi z'igihugu ubwo ndavuga wenda mpereye ku mushyikirano ibintu bitandukanye urumva kugira ngo ugere muri process yo kugera aho hose hariho aho wagiye ukora ibyo wagiye ukora bitandukanye izo platform ikintu byanyeretse yuko tuba dukeneye n'iyo experience y'ahangaha nabonye yuko nkeneye kugira experience ni ukuvuga ngo se nk'igihugu cyatembereye nk'ibihugu byatembereye mu Burayi ni iki nabyigiraho kuko nabonye yuko ubumenyi buri academic na pratique ni ibintu bibiri biba bitandukanye rero nk'ubu tuvuga urugero hari nk'ibintu twiga ugasanga turi kwiga muri za teori z'Uburayi nk'ubu tuvuge natwe turi kwiga nk'ubukungu n'urugero bari kubereka amaprincipe ibihugu byinshi byatembere bikoresha ariko ntago neza urabifatisha ngo ushyire muri bya bihugu byacu bya Afurika rero no kuvuga ngo nuva hano ukahita ugenda ku kanya hari igihe bikugora kugira ngo waplike no kugira ngo uhuze ibyo bintu ariko no kuvuga ngo niba ibyo wize uje ukabireba noneho uko babikora uzavuga ati ibyiza by'iwacu ni ibi ariko na hano ibyo twabigiraho ni ibi ngibi rero numva nkanjye ku giti cyanjye nkeneye kugira nka experience yo gukora cyane cyane mu bigo mpuzamahanga ningira amahirwe nkabibona ibigo bikora cyane kuri Afurika ariko biri hano ku buryo ntavuga ngo ntakaze umurongo cyane ku buryo tuvuga ngo ibereye mu Badage birarangiye kuko nabwo icyo gihe baba bikoreshereza ikidage hari ukuntu utakaramo ariko nkakora
nk'aho bikorana na Afurika byamfasha cyane ku buryo nataha noneho mvuga ati hari icyo nzanye apana kujyana ibipapuro gusa ngo ndatashye nuvuga ngo iyo experience mba nyikeneye rero numva rero nkeneye nka experience y'imyaka 2-3 ubundi nkataha. sinzi Sharangabo ama Grace. Okay. Grace abivuze neza. Buriya abantu bakwiriye gutekereza niba ngenda njyana iki, ese niba nsigajwe n'iki. Ni ibintu biri umuntu akwiriye kwibaza, avuga uti uyu munsi nanjye mu Rwanda ngiye kongera umubare w'abashomeri cyangwa hari ikintu ari solution njyanye ima motivation yo gutaha, cyangwa se niba nta n'ikindi kintu nsigaje reka nahe mfite aho ndi buhere ko mu rugo burya haruta imahanga. Uyu munsi hari ibintu byoroshye, arabivuze neza Grace. Niba urimo kumaze kwiga uko wize theory, kabuze yuko ari theory itari applicable, ukaba ufite amahirwe yo kuba wagaining experience, ni byiza haho ubwo bumenyi, gain experience. Ikindi niba urangije kwiga ukabona yuko ibyo wize, nk'urugero hari abana babiga hano biga IT, dukeneye aba IT hariya, dukeneye sciences, abantu barimo inganda nyinshi ziratangira hariya, ugasanga hano umwana wigaga sciences ananiwe kujya gutanga abikoreshe, aradivatiza atangiye gukora ibintu ubona nawe biruta uwatashe, kibagusabwa ko abamugani ashaka muri ya comfort zone yuko ari mu mahanga. Uyu munsi ngewe ntago kugenda byaterwa nuko umuntu arangije cyangwa nagize gute, ndareba nkakora assessment, icyo nsangayo kirarutse icyo ikimbesheje ahangaha, nahe njya gukora ibyo ngibyo. Urugero nk'ubu ngubu inshuro mazanga nohereje abashoramari inshuro 2 mu Rwanda. Mu gihe mbona afite abana nshobora kohereza, nshobora kongera kwamara nk'undi mwaka, cyangwa se bavuga ngo oya nshobora no kubazana ndi hehe, ndi mu gihugu. So umuntu ashobora gukora izo assessment, ni urugero rwiza. Urubyiruko aho ruri hose mu mahanga rukwiriye gutekereza, ndagumishwa iki, ndaguma hano makora iki, ese ndacura iki mu rugo. Niba uhaha hano ubumenyi buhahe, niba uhaha expertise yihahe, ariko ufite intego yo kuvuga ngo ngomba kubaka igihugu uko byagenda kose. Urakoze cyane David. Pascaline, umwanya ni uwawe. Njyewe gutaha cyane ahubwo nihuta. Njye mbiganira David navuga ati rwose ndangije ndataha mu rugo, ndataha kabisa. Igituma numva nshaka gutaha ni iki? Hari ubumenyi nk'uko Grace yavuze, hari ubumenyi theory ni ibintu nize, ariko nkeneye gushyira in practice, nkeneye kubishyira mu bikorwa. Nkeneye kubishyira mu bikorwa rero ni uko ntaha mu Rwanda, kuko ninkora hariya society iratandukanye niyo nzaza gukoramo nshaka kuzaba ubuzima bwanjye bwose. Ariyo mpamvu mvuga ati ngewe ndarangiza ntahe, kuko intumbero yanjye ni ukugira ikintu mpindura muri sosiyete nyarwanda, ni ukugira umusanzu ntanga muri sosiyete nyarwanda, atari umusanzu ngomba gutanga muri sosiyete ya Pologne cyangwa ahandi ntazajya. Rero kubera ko mfite iyo ntumbero yo kugira icyo ntanga ku gihugu cyanjye, kandi birashoboka ko ikintu cyo bitanga utari no mu gihugu, ariko njyewe nkunze kuba najyana ndi mu gihugu, ndeba bihinduka bite, bigenda bite buri munsi, hanyuma nkavuga ati niba bigenda gutya nanjye ndagenda gutya. Mu myaka 3 nabaye muri Pologne hari ibintu byinshi nahabonye, ibyo nabonye bafite tudafite, ibyo nabonye dufite badafite, ngo ibyo nabonye nazana mu Rwanda, kuko burya yazegeze kuvuga rubanda ibyo uzana, ese urazana ibyiza cyangwa urazana ibibi. Niba ibi bihamane hariya, hanyuma ibyiza ubizana. Ibyo byiza rero nabonye, bavuga ati mu myaka 3 cyangwa nongeyeho masters imyaka 2 ikaba 5, ibyo byiza nabonye kambizana mu rugo bibyaza umusaruro. Kare mpamvu njyewe rwose gutaha nihuta ahubwo. Ubwo uzataha wihuta rwose birumvikana. Mwese uko mwiga hano mu Burayi, ni iki kintu mwabwira bagenzi banyu bari mu gihugu mu Rwanda kibe impressionnant
kijyanye n'uko kwibohora buri wese afite ukuntu avuga ati iyo yicaye ikintu nk'iki numva nakibwira bagenzi banjye n'iki kintu mwumva kibajemo cya mbere kijyanye nawe n'igihugu icyo gihe icyo kintu kiri hagati yawe n'igihugu nicyo kiri muri iyi teme yo kwibohora kuko kwibohora ariko gutuma turi nk'uko mwatangiye mubivuga niyo mpamvu dufite iyo platform turimo tuvugiraho ni uko twabohowe turavuga icyo dushaka igihe dushakiye umunyamakuru w'umunyarwanda abanyeshuri b'abanyarwanda bo mu mahanga baravuga igihugu cyabo icyo kintu kiri hagati yanyu n'igihugu cyanyu mwabwira bagenzi banyu ndashaka kucyumva reka dukomeze duhere kuri Grace. ikintu cya mbere wenda navuga nkurikije icyo nabonye ku Badage sinzi niba na Polonye naho ariko bimeze hari ikintu kimwe cyane cyane nabibonye mu gihe cya corona kandi ndabihuza no kwibohora kuko nabyo nabikurikiranaga mu Rwanda uko bimeze sosiyete za hano ziri mature sinzi nabyita matire cyangwa sinzi ijambo nakoresha ryiza ariko nafata urugero rworoshye nk'ubu hano niba leta ivuze ngo mugume mu nzu ahita abyumva vuba ntago mbese ahita yumva ko ari ngombwa ntago bisaba ngo umwirukeho ngo bigende biti rero nabonye icyo kintu cyo kuvuga ngo abantu bose bafite maturity cyangwa se bafite sinzi ijambo ryiza nabikoreshamo ariko ubona ko abantu bari responsable bafite responsabilité muri sosiyete yabo kumva ko sosiyete igomba kugira umutekano igomba kubaho neza kandi ntibituke kuri giye ko hagira igihungabanya sosiyete yacu rero nkumva ko iyo mentalite ni ikintu dukeneye cyane mu Rwanda cyane cyane urubyiruko dufite uyu munsi najyaga mbumva ngo abantu babaraza kuri stade nkibaza se kuki hano umuntu niba bavuze ngo guma mu rugo arahaguma ntujya ntahajya ugasanga ntabwo ari wenda gucenga ngo ndabikora kugira ngo polisi itambura cyangwa iki kuki icyo kintu tutarakigira rero numva tugomba kubohora mentalite zacu nitwumve yuko niba leta ivuze ati mugume mu rugo ni gahunda nziza twumve ko tugomba gucengana oya ahubwo bikaba muri society iri mature society yumva ko ibiri gukorwa ni mu nyungu zacu nk'abanyarwanda ntabwo ari undi muntu turi kubikorera rero numva icyo kintu aricyo kintu nabonye hano cyiza numva society yacu yagira kandi no mu buryo bw'imikorere abantu boninga ibintu nk'ubu urugero natanga wenda mu buryo bw'abanyeshuri cyane cyane nk'urubyiruko kuko turi kubwira urubyiruko hano umuntu arakora umunyeshuri mwamwigana arakora wenda akora kuva mu gitondo kugeza saa nimugoroba mwiga amasomo menshi ariga akayakora nta excuse afite aricyo kintu kinyibutsa ya spirit cyangwa se rya shyaka ry'inkotanyi ntashobora kuvuga ati urabona ntabwo nize ko yanakoze cyangwa se nakoze kubera nize ariyaranje ibintu byose bikaba biri kuri gahunda kandi akabikora neza abirimo wese ukabona ni ibintu ntawe uri kumusunika niba azi ngo mfite kujya mu ishuri mfite kujya mu kazi aragerayo amasaha ntawe uri bumusunike ngo ugomba gukora iki mbese ibintu abigize ibye arabyuninze rero numva icyo kintu tukigize sosiyete yacu yatera imbere kandi igakora ari mu mikorere ari ubukungu kuzamura ubukungu ari ibintu byinshi byahinduka tugize iyo mentalite yo kumva yuko ikintu ninjye uri kukikorera niyo yaba atari inyungu ubonamo ako kanya ariko ukabona yuko sosiyete ndi kuyiteza imbere muri ubwo buryo bwo kuninga ibintu bikaba ibyabo urakoze muri make ni ukuba responsable reka twumve icyo abandi babivugaho twahera ku Mutoni njyewe ikintu numva kinje mu mutwe cya mbere ni creativity kuvuga gukora kuzana ikintu gitandukanye n'icy'abandi kudakora ikintu kuko runaka yagikoze akaba successful ikintu turakibura muri twebwe turabura tumva kanaka yakoze tuvuge kanaka yacuruje ikintu runaka kiragira nanjye ngiye kugicuruza ahubwo tuvuge ngo ni iki nazana ntarabona ni iki nazana kitari hano mu Rwanda tugiye iyo spirit cyangwa tugiye spirit yo kuvuga ngo njyewe ngiye kuzana ikintu runaka kiri creative kiri innovative gitandukanye n'ibindi bigeze kubona atari kuzana ikintu kubera ko kanaka yagikoze kandi akabasha kuba successful
urakoze Pascaline. David wowe urabyumva ute? urakoze Karirima. ikintu nashaka kuvugaho nashaka kongeraho nubwo bitoroshye kuvuga nyuma ya Grace ariko na Pascaline ni abari bafite amagambo yuzuyemo ubwenge. hari kudategereza icyo bari bugukorera ahubwo ukavuga uti ngewe nk'urubyiruko ndakora iki. hano abanyagihugu nibo bavuga ngo turashaka igihugu cyacu gutya, ntabwo kuba ngo guverinoma iragishaka gutya, oya, ahubwo bumva ko aribo bakwiriye kugira igihugu icyo gikwiriye kuba cyo. so mbisanije niyo twari turimo, urubyiruko ntabwo dukwiriye kabikore nka ya mvugo, ntabwo dukwiriye gutegereza iki gihugu kiri buduhereza, ahubwo dukwiye gutegereza icyo duha igihugu. biragaruka muri noza sense ya responsibility Grace yavugaga, cyangwa se kwinishiyetinga ikintu ukaba creative, ukavuga uti niba dufite ikibazo cya unemployment cyangwa se cy'ubushomeri, njyewe nk'urubyiruko twicare dutekereze mu buryo buri creative, bino bintu tubigenze gute, ahubwo turebe kwicara ngo tuvuge ngo leta iradufasha oya, twebwe dutangire tuvuge tubigenze gutya, turebe ko wenda twakwimployinga abantu 100 cyangwa twakwimployinga abantu 50, duha akazi abantu runaka. so iyo mitekerereze ahari ubushake haba ubushobozi, nk'uko twabivuze turiho turaganira kino kiganiro bitewe n'uko turimo mu gihe cyo kwibohora, kwizihiza kwibohora kwa 2026. icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki, dutekereje mu buryo bw'ibisubizo, dutegereje mu buryo bwo gusaba naho gutegereza icyo tuzakorerwa, ni nk'uko n'inkotanyi zabigenje. uyu munsi twabona ibisubizo byinshi kurusha uko turimo gutanga ibibazo byinshi. social media zacu zuzuyeho ideas zimotivating abandi nangwa supporting ababitangiye, byagaragaza urubyiruko ruhindutse mu mitekerereze y'aho tugana nk'igihugu. ntabwo bivuze yuko uzasaba ubufasha, ariko wisaba ubufasha wicaye ngo use bazagufasha no guhaguruka. haguruka basi bagira bagusanga, agira icyo utangira, bagira icyo bagufasha, cyangwa se ugira aho umuhuriza, kubera ko nawe ni uruhare rwawe. nabivuze kare, ibi ni ibyacu kurusha uko turimo gusa naho turimo gutanga umusanzu. ikindi kintu wenda gisa naho gisanisha n'ibi, ahantu turi hose nk'urubyiruko, hagera wumve yuko abantu mubana, abana b'abanyamahanga mubana bazavuga ariko nadushaka solution reka duhamagare wa musore w'umunyarwanda cyangwa wa mukobwa w'umunyarwanda. icyo kintu ni ikintu dukwiriye kugirira ishyaka. niba nimujya mu buyobozi mukavuga muti turashaka wenda dufite international students, turashaka abana bashobora gufasha abandi coordinating ibikorwa runaka, bagutekereze mbere bavuga ariko burenge mu Rwanda umunyarwanda yabikora neza kurusha wahana. ibyo niho bihera, ntago bizatangira wabaye muza guverineri cyangwa se wabaye minisitiri. ibintu byose bihera hasi. murakoze. ni byiza cyane kubumva uko mubivuga. hari ikintu kimwe ntumvise nari nzi ko ndi bwumve, ni ibijyanye n'ukuntu u Rwanda ubu ngubu rumenya hamwe abanyeshuri bari hanze, ugasanga mufitanye connection na ambasade, ziramenya nka covid-19 itangira, nagiranye ibiganiro bitandukanye n'abambasaderi benshi bari mu bihugu by'uburayi, mbabaza uko abaturage b'abanyarwanda bameze, ugasanga bafite hari ikintu cyo kumenya uko mwe mwaraye mwiriwe, ibintu byabagaho biri mu bijyanye no kwibohora. icyo ntabwo twese mukivuga, wenda mufite byinshi mushaka kuvuga, ariko twakivugaho buriya hari igihe bitangira ukagera agatuga ugaguma ku ngingo kugira ngo uze wenda muze kubigeraho. ariko mu by'ukuri nk'urugero dukoresheje nka Polonye, buriya Polonye urabizi ko ibarizwa muri under German embassy, ambasade yacu iri mu Budage.
ariko mu by'ukuri ugasanga hari amakomiti ashinzwe kugenzura ese hari abana bafite ikibazo, ese abana bakora aho bakorera hameze neza, ese abiga bo hari ufite ikibazo. Nk'urugero ndabyibuka hari abana, umwana umwe wagizemo ikibazo ahangaha, inama iricara, ambasade iricara, abantu babizi ko hano tugira imiryango ya diaspora, umwana bamushakira nubwo yari afite yitabwagaho kwa muganga, nk'abanyarwanda dushyiraho ibyo tubasanga kwa muganga tubiteho, birakorwa, karantine irarangira ko nyine umva bari babafashe imiriro kwa kuburyo babutegereza ibisubizo, ariko baramwayizoretinga. ariko icyo gikorwa cyabayeho wa mugani wawe, iyo usubiye mu mateka ntabwo ubibona, nta nubwo wagira ikintu gihuza nacyo. So ni ibintu duha agaciro nk'urubyiruko. Ndabyibuka ubushize narabivuze mu mishyikirano, ndavuga Polonye itandukanye na diaspora nyinshi. Iyi ni diaspora igizwe n'urubyiruko 90% urabizi kandi iri mu byo tuganiza kenshi, ariko nta bantu usanga ambasade iba hafi, tutitaye ku myaka yacu, batuba hafi, batubaza ibitekerezo byacu. Muri Rwanda Day badutumira nk'uko batumira ikindi gihugu, bumva ibitekerezo byacu nk'uko bakumva ibitekerezo by'abandi bantu bakuru cyane bafite imiryango. So ibi ni ibintu dukwiriye kwizihiza mu kwibohora, dukwiriye kwishimira mu gihe cyo kwibohora. niba numvise ikibazo cyawe neza, Karema avugaga ati gute ambasade zikurikirana abanyeshuri. Nk'uko dufite ambasade imwe na Polonye, njyewe ku giti cyanjye experience nagize, cyangwa se navuga muri rusange, kuko hariho abanyeshuri baza kwiga kuri, ndi kuvuga abenshi biga mu Budage, majority y'abanyeshuri b'abanyarwanda biga mu Budage, abenshi baba bazi akenshi kuri bourse ya leta y'u Rwanda. Hariho MOU bafitanye n'Ubudage, hakazaho n'abandi baza kuri leta ya bourse y'Ubudage. Noneho nanjye ndi muri abo baje muri leta y'Ubudage. So usanga akenshi dukurikiranwa komite za diaspora. Nk'ubu komite za diaspora zaradukurikiraga, ariko bakagukurikirana nk'umunyarwanda, sinavuga by'umwihariko nk'umunyeshuri. Ariko kubera ko hari abana baba mu gace kitwa Kazakhstan, sinabyibuka neza, ni benshi cyane, barenze 100-200 b'abanyarwanda. Rero urumva bo bafite na komite ubwabo, biroroshye kwita bakurikiranwa cyane. Si kimwe nk'uko natwe umwe aba ari aho, undi ari aha, ugakurikirana umunyeshuri umwe ku giti cye. Ariko mu buryo bwa komite z'abanyarwanda, baradukurikirana nk'abanyarwanda, bakamenya niba bagize ikibazo. Hari n'inama nitabiriye ejo bundi ya diaspora ya komite za hano, batubaza muri aho dutuye, agace dutuyemo bimeze bite, ukabona nyine bakurikirana ubuzima bwawe nk'umunyarwanda. Ariko wenda by'umwihariko nk'umunyeshuri, navuga ko atari uwo mwihariko, ntabwo ku giti cyanjye uhari, ariko muri rusange ambasade iradukurikirana nk'abanyarwanda. ndabona mugenzi wacu agomba kuba avuye kuri connection. Twakomeza uyu munsi. Mwebwe nk'abanyeshuri b'abanyarwanda bari mu mahanga, bategereje umunsi wo kwibohora, mu biganiro bizaba ejo n'ejo bundi, nicyo kintu mwumva babahaye nk'ijambo, tuvuge ko uyu munsi mushaka guhitisha message izumvikana muri ibyo biganiro by'ejo n'ejo bundi, ni iyihe message mwahitisha? Tuduhere kuri Grace. Ubwo message cya mbere kiraterwa na audience, niba ari, kuko navuga ko message zaba zitandukanye mu bice, kuko ngiye kubwira diaspora cyangwa se urubyiruko rwa diaspora, bitewe na audience ndi kubwira. Ikintu cya mbere nashishikariza urubyiruko rwa diaspora cyangwa se diaspora muri rusange, ikintu cya mbere kiba iyo umuntu akenshi ageze hano hanze, ibitekerezo bitangira guhinduka. Iyo ibitekerezo bitangiye guhinduka, za ndangagaciro zawe nk'umunyarwanda nizo zigukomeza. Rero nashishikariza abanyarwanda yuko izo ndangagaciro cyangwa se uko gukunda igihugu, ntuzemere yuko bigenda.
ntuzemere ko hari ibirangaza cyangwa se ibintu bituma utatira icyo gihango biza, kuko akenshi niko abantu benshi bashukika. Rero iyo niyo message na diaspora, kutareka cya gihango wagiranye n'u Rwanda ko kigenda ukumva ko ubaye umunyamahanga, wenda nk'uko navuga Bibiliya ijya yita abantu badafite aho babarizwa. Ni ukuvuga ngo ntiwemere yuko icyo kintu kigenda ukavuga ati ndi umunyarwanda, izi ndangagaciro z'abanyarwanda nzaziharanira, wirinde amacakubiri, ibyo bintu ukabirwanya ku buryo ukomeza ukaba umunyarwanda mwiza kandi ubereye u Rwanda. Muri rusange rero nk'abanyarwanda ku isi hose cyangwa se mu Rwanda cyangwa ku isi hose, message natanga ni uko ntituzemera abasenya ibyo twagezeho, ntituzemere abashaka kutubikamo amacakubiri nanone. Ibyo twarabirwanyije, twateye intambwe ikomeye. Twubake u Rwanda twifuza, dusigasire ibihari, kandi niduhame hamwe gusa twumve ko ibyo twagezeho bihagije. Turacyafite urugendo runini, kandi urwo rugendo runini turwowuninga ibibi byacu, tubikore nkatwe twumva ko turi gukorera igihugu cyacu n'ejo hazaza h'u Rwanda. Rero tukwibohore ariko tunateza imbere igihugu cyacu. Niyo message natanga. Utanze message ikomeye cyane, aho ugira uti ntazagire uza gusenya ibyubatswe, kandi umunyeshuri uri mu mahanga ntazahinduke kubera ibyo abona byirukanka hirya no hino ngo yibagirwe ahakomoka. Ndibuka kera muri 2003 twari Zurich mu Budage, ariko ni kure yaho aho ngaho. Perezida Kagame ni nayo mbanza Rwanda Day ya mbere urebye, uretse ko ititwaga Rwanda Day yabaye. Yabwiye abantu bari aho Zurich, arababwira ati nimurebe iyi nzu nziza turimo n'ibi bitara bicanye hejuru yanyu, ubona ko ari igitangaza, ngo mwibwire ko ari ibyanyu. Ati wanyu ni mu Rwanda, ahubwo ibi ngibi bitangaza mubona hano turashaka yuko mwabizana mu gihugu. Ati babandi bavuga yuko twa tuzu duhengamye tuba ku minunga y'imisozi y'u Rwanda ngo turimo tudusenya kugira ngo haze amazu meza, bakavuga yuko ngo turimo dukora amakosa. Ataho ngaho mu bihame, mwumve ko mushaka gukorera u Rwanda. Uyu munsi rero ibyo uvuze ni ibyo ngibyo, ni ukuvuga ngo komeza kuba umunyarwanda, komeza kugira indangagaciro za kinyarwanda. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Hari byinshi navuga mwavuze, ariko ndashaka yuko kubumva kurusha uko mvuga. Reka twumve na David Sharangabo, tubwire uko nawe byumva. Urakoze Karima, Grace arakoze ubwa message nziza. Ikintu navuga, hari icyo bita kuba umunyarwanda, ubunyarwanda buje ubunyangamugayo. Ubundi kuba umunyarwanda ntabwo ari ikintu cyiza cyatangiye ejo bundi gahunda ya umunyarwanda itangira, ahubwo twibutswaga umunyarwanda ni iki. Umunyarwanda ni indangagaciro z'abanyarwanda nk'uko Grace yabivuze. Ntabwo mwiriye guhinduka bitewe n'uko nageze muri Pologne. Indangagaciro nari mfite ndi i Kigali mwiriye kuzigumana ndi no muri Pologne. Nagera muri Germany nkakomeza ndi umunyarwanda. Icyo nshaka kuvuga ni iki, ni uko tudahindurwa n'ibihe, ntiduhindurwe n'aho tugeze, kugira ngo ubutaha tutazamugani tutazanashukwa. Njye ndi bugaruke mu kugira intego, ariko intego ngari, intego y'igihugu cyacu. Ntugire intego yawe ku giti cyawe gusa, ko burya niyo akarere kagiye guhiga gahiga gashingiye ku igihugu kigana. Natwe ntitujya guhiga, tujya duhiga bitewe n'aho igihugu cyacu kigana. Niba uhigira urugo rwawe nawe, niba uhigira wowe ubwawe ku giti cyawe n'abazakomokaho, ariko uhige bitewe n'aho igihugu kigana, ugume muri icyo cyerekezo. Bizakurinda aho uzaba uri hose.
no guma indangagaciro z'umunyarwanda aho uri hose ukagenda nk'umunyarwanda kandi ukaba proud. Hari abantu rimwe na rimwe muri iyo turi mu mahanga umuntu bamubaza aho akava muri Afurika, uva mu Rwanda, ntabwo ari muri Afurika, n'u Rwanda ruri muri Afurika nibyo ari kuri umunyarwanda, byo kuba umunyafurika biza nyuma yo kuba umunyarwanda. So tukavuga abo turi bo kuko burya iyo ubivuga biba bifite aho bikomoka, ntabwo kuvuga ari just gusubiza, ahubwo iyo ubivuze uba uri fiyeri, ubimeninga n'aho ugeze uhagarara nk'uko abanyarwanda bahagarara. So ndi bugaruke ku kintu kimwe, urubyiruko ntago tuzagaragaza indangagaciro mu gihe tuzaba turi abayobozi cyangwa tuzaba turi mu myanya runaka tugaragara, ahubwo umunyarwanda ubyiruka ukaba umunyarwanda uri kumwe n'abagenzi bawe mubyirukanye, ukabagaragariza indangagaciro ku buryo niba nakubona ugeze ahantu runaka bazaba bati uriya muntu akwiriye kumuhagararira kubera ko indangagaciro ze ndazishimiye. Uyu munsi ndemeza nashidikanya yuko buri munyarwanda iyo abonye his excellency nyakubahwa perezida wa repubulika yishimira kuba ari umuyobozi wiwe, yishimira kuba amuhagarariye hose mu ruhando bahagariramo abanyarwanda. So nicyo nifuriza buri munyarwanda cyane cyane urubyiruko, kuba wumva ko ahantu wahagarara buri wese ukuze yavuga ati nishimiye ko runaka ahagaze, cyangwa se ndizeye yuko azasohoza inshingano nk'uko bazimuhaye. Murakoze. Reka tubwire Pascaline Umutoni aho twari tugeze ko yarabuze connection ndakeka, cyangwa afite akandi kabazo ka tekinoloji. Ndimo mbaza nti mwebwe nk'abanyeshuri b'abanyarwanda, nk'abajene b'abanyarwanda, urubyiruko rw'u Rwanda ruri mu mahanga, ikintu ushobora gutangaho message uyu munsi, tuvuge ko ejo n'ejo bundi hazaba ibiganiro byo kwibohora, cyane cyane yuko hari abayobozi bazatanga ibiganiro ku rwego rwa diaspora nyarwanda muri za ambasade hirya no hino, tuzabikurikira mu kanya kaza kuza, turaza kubagezaho uko gahunda izaba imeze, ariko nkeka ko mwayibonye bamwe. Aho hantu utabashije kubona message wenda yo umwanya wo kuvuga, uyu munsi waba uniyihe message wabaha? Grace yatanze commentaire ye na David, ariko Grace aragaruka ku kintu cyo kuvuga ati hazagira umuntu uza gusenya ibyo u Rwanda rwubatse. Ndabivuga amagambo make, avuga ati jyewe Grace ubaruta ndashaka yuko indangagaciro nyarwanda zaranze ab'iwacu, zaranze u Rwanda, nizo zizangenga kugeza mvuye muri ibi bihugu. Ntabwo ndumva ari uko yabivuze. Hanyuma David aramwunganira, ariko kugira ngo bitaba birebire, reka nawe noneho niba wumvise sense y'ibyo turimo tuvugaho, wenda iyo message uyitangeho, hanyuma dutangire dusoze, kuko wenda mbona batwara umwanya munini kandi wenda mufite ibindi mugomba kujyamo. Umwanya ni wawe Umutoni. Murakoze. Sinzi muri kunyumva. Turakumva. Okay. Nyihangane telefone yari izimye. Hanyuma ku bijyanye na message ntanga, cyane cyane message yanjye nk'ay'urubyiruko. Urubyiruko icyo bavuze ngo urubyiruko n'imbaraga z'igihugu, tubashe kumva iryo jambo, tubashe kumva neza ko twe imbaraga z'igihugu tugikore tutitangira itama. Kare David yabivuze neza ngo twikorere, ntituvuge ngo tubikora twebwe, ahubwo dukorere igihugu. Twumve ko turi imbaraga z'igihugu, tubishyireho umutima n'umuhate kugira ngo nk'uko Grace yavuze tutazagira icyo dusenya, ahubwo twubake tugere kure. Turacyafite urugendo rurerure, ntabwo turagera aho tugera, numva ko twageze iyo tujya, ariko ntabwo turagerayo. Turacyari mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere, ariko ntabwo turagera mu majyambere. Rero dufate ishusho dufite ubu, tugeze kure, dukure, tubigeze kure, cyane cyane nk'abadiaspora tube abambasaderi b'igihugu cyacu.
twerekane aho igihugu cyacu kiri, twerekane ibyiza byacu, ariko nanone duharanire kuba ibisubizo no kuzana ibintu bishyashya mu gihugu tumaze dufite, kugira ngo tugere ahantu ku rundi rwego. Ntabwo hari igihugu runaka tugomba gushaka kumera nkacyo, twe turi u Rwanda, tuzamera nk'abanyarwanda dutandukanye n'abandi, ariko tugeze kure ku buryo nta cyatujigaje twese. Urakoze Pascaline Umutoni. Sinzi niba mbere y'uko dusoza buri muntu wese ndashaka kumuha umwanya wo kuvuga icyo yaba yibagiwe yifuza kuvuga, ariko tugaruke muri iyi teme yo kwibohora. Kwibohora nababwiye yuko harimo ibintu byinshi, ni teme nini, ni sije nini. Buriya hari ukuntu mwebwe muri abanyeshuri murabizi, ijambo rimwe rishobora kubyara igitabo, rivuze ibintu byinshi. Kwibohora kurusha 26, kuki duhora twibohora, kuki duhora twibuka, ayo ma evenema yose uko agenda akurikirana ni uburyo bwo kugira ngo twicare twongere dusubize amaso inyuma, twongere dutekereze, habeho ibiganiro, habeho kwibaza no kwisubiza cyangwa gusubizwa. Nibyo turimo hano rero. Hari igihe umuntu umara kuvuga nko muri interview nk'uku cyangwa mu kiganiro ukavuga ko nibagiwe iki kintu, kandi kumva ari cyo kintu cy'ingirakamaro wumva bashaka kuvuga. Uyu mwanya ni uwacyo w'icyo kintu. Umuntu ninde ushaka gutangira? Mwanyumvise ntarinze kujya kure. Reka dukomeze dutangirire ku gitsina gore David. Sibyo? Ni byiza, nta kibazo. Wakoze muri radio urazi ibintu bya keya. Hanyuma Grace we yakoze mu itangazamakuru niho twamenyanye, nagira ngo tumuhereho amatuze guheruka. Ikintu navugaho nakoresha urugero rworoshye cyane. Murabona mu bihugu byemerewe kuza mu Burayi uyu munsi, u Rwanda nicyo gihugu cyonyine kiva muri Sub-Sahara. Ni ukuvuga ngo icyo kintu kimaze kuba, nabonaga abagenzi banjye batari abanyarwanda twigana cyangwa se akaza avuga ati uzi ko u Rwanda ari rwo rwonyine rwemerewe, ati muri gukora neza. Ni ukuvuga ngo ikintu tugomba kuvana muri iyo mesaje iri muri icyo gikorwa ni iyihe? Ni ukuvuga ngo ibaze ni icyo u Rwanda rwakoze kugira ngo mu bihugu 54 wongeyeho na cya kintu kimwe cya 55 bya Afurika, muri Sub-Sahara u Rwanda ari rwo ruza mu bihugu byemerewe kuza. Ni ukuvuga ngo ntitubirebe mu buryo bwo kuvuga ngo ni abagenzi bazaya, ahubwo ni akahe gaciro u Rwanda rwihaye kugira ngo tubashe kuba twageze kuri icyo kintu. Ni ukuvuga ngo icyo kintu tugomba kukirifurekitingaho nk'urubyiruko, tukavuga ati se niba u Rwanda mu bihugu byose si twebwe dufite ubukungu bwiza muri ibyo bihugu, si twebwe igihugu kinini, ariko hari ikintu kiri unique u Rwanda rufite. Rero icyo kintu kiri unique ni ngo hari ubuyobozi bwiza, hari indangagaciro, hari ibintu bituranga nk'abanyarwanda kandi dukoreramo, ya accountability perezida yahoze avuga. Ibyo byose biba ari ikintu kituranga. Ujye bihora wibaza ikibazo, ni gute noneho u Rwanda narugeza kure y'ahangaha? Ni gute u Rwanda nakomeza kurugeza kure y'ahangaha? Kuko wabishaka utabishaka, aho uzaba uri hose, icyo uzakora cyose leta ajya avuga ati dore uriya ni umunyarwanda, kibe cyiza kibe kibi. Kuki wakumva ko guhagararira u Rwanda mu kibi? Akaba ari ikibazo uhora wibaza nk'umuntu ukiri mutoya cyangwa se umunyarwanda aho ari hose. Rero icyo kintu kumva yuko ufite intego yuko ubwo bunyarwanda, urwo Rwanda ruri ku rwego mpuzamahanga ruri kwitwara neza, bibe intego yacu nk'abanyarwanda ko tugomba kubiteza imbere kurushaho. Numva ari iyo message naha cyane cyane urubyiruko, kumva yuko ibyo u Rwanda rufite uyu munsi ntibirangirira, ahubwo hari byinshi twabigezaho, kandi ibyo byose bizashoboka. Cyambere icyo dufite za ndangagaciro, kubohora u Rwanda ntibirangirira mu kuba gusa twara uyu munsi u Rwanda tuvuga ngo turi ahangaha turi, ahubwo bizakomeza umunsi u Rwanda twarubohoye mu buryo bw'ubukungu, ku buryo u Rwanda tuvuga ngo ruri mu bihugu byateye imbere.
kuko numva ari rwo Rwanda twifuza. Rero ibyo byose tukaba twavuga turi rwo Rwanda twifuza. Rero numva yari inshingano yacu nk'urubyiruko. Murakoze. Murakoze Grace, reka twumve na David noneho. Murakoze. Ndi bugaruke ku kintu cya accountability ariko nyivuge mu bundi buryo. Nk'urubyiruko iyo twumvishe, iyo turebye ibirimo kuba mu gihugu, uyu munsi umuyobozi runaka yavuye mu myanya bitewe n'uko akurikiranyweho ibyaha byo kunyereza umutungo wa leta, ugasoma ibi nk'urubyiruko tubyigiramo iki, turabibonamo iki? Ngewe message ndi butange nshingiye kuri ibyo nuko ibyo ntabwo bikwiriye kuba amakuru nk'uko abandi babera amakuru, bikwiye kuba amasomo kuri twebwe nk'urubyiruko. Ese niba koko uyu muntu ashobora guhabwa izi nshingano akazikurwamo bitewe n'uko ibyari ibya rubanda ashatse kubigira ibye, bivuze iki? Birica gahunda turi nk'igihugu cyihaye. Iterambere ry'igihugu ntabwo ryagerwaho mu gihe dufite abantu nk'abo ngabo ari bakwiye kw'implementinga ya gahunda ya leta. Wewe nk'urubyiruko niwicara ukabirebera uburyo bya affectinga vision y'igihugu, uzakura uvuga uti ngewe sinzabinkuriye. Nukuri ufite iyo mitekerereze, igihe kizagera nuko nta nubwo uvuga ngo bisabe ko igihe runaka nk'aho ari kera. Uyu munsi urubyiruko utitaye ku myaka, iyo ufite ubushobozi upfa kuba wemerewe kuba wajya mu nshingano runaka. Ntabwo bisaba kuba uri umusaza cyangwa se ngo ufite imyaka 30 y'uburambe ku kazi. Oya, kuba ufite ubwo bushobozi urahabwa inshingano. Ariko ntabwo guhabwa inshingano zacu bikwiye gushingira just ku masomo twize cyangwa se ku madigiri dufite. Hari umugabo wivuze ejo bundi aravuga ati ubundi umuntu akwiriye intego y'igihugu yacu kugira ngo igerweho ni ukubera yuko twebwe nk'abanyarwanda tuzagumana za ndangagaciro z'abanyarwanda. Muri twe hakajyamo igihugu kurusha kujyamo ibindi bintu. Ubumenyi bukaza bwiyongera. Ubumenyi budafite ubumuntu nangwa se budafite ubunyarwanda ntacyo buzatumarira, ahubwo buzadufasha kwiba, buzadufasha kunyereza iyo mitungo. Ariko tugire ubunyarwanda, tugire indangagaciro z'abanyarwanda, duharanire kuba bacyubaka, twitandukanya umugani n'abagisenya nko mugenzi wanjye Grace yabivuze. Usibye no kwitandukanya, ahubwo ntitugire n'isano nabo mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bw'iki, kuko iyo wisanije n'ikintu usa nacyo. Nushaka kubyumva cyane ntacyo bizagufasha byo guhindura kandi bikagushyira mu nzira zisenya ibyo duharanira gusigasira. Urubyiruko twizihiza kwibohora, reka duharanire kutaba mu bagisenya, ahubwo duharanire kuba mu bacyubaka, ndetse n'abatekereza ibirenze ibyatekerejwe, ahubwo dutekereze ibya ahandi h'ejo hazaza. Murakoze. Reka twumve rero na Pascaline Mutoni, mwene wawe. byose barabivuze ariko ntabwo nabura ikinenzaho. Ikindi kintu nakongeraho gitoya cyane, dukunda igihugu, kuko iyo ukunze igihugu nta cyakunanira. Haje urugamba warwitabira, haje iki bazakwamaka bati karame ndahari, ibyo mushaka ko nkora byose ndahari pe. Dukunda igihugu kugira ngo tuzabashe kuba twakitangira, twakora imirimo twahawe n'inshingano twahawe neza. Bagira kuri nk'uko yaravuze ati abuye ngo tujye mu gisenya, ahubwo duharanire kucyubaka, tugikunze byose bishoboka. Dukunda igihugu n'umutima wacu wose. Gukunda igihugu, reka turangirize kuri iki ngiki. Gukunda igihugu ni iki? Pascaline amaze kwivuga. David, gukunda igihugu kuri we ni iki? Urakoze Karima. Ngira gukunda igihugu twabivuze mu bintu byinshi twagiye tuvuga dutangira kino kiganiro. Ubu turimo turasoza tuvuge duhine cyane. Tugiye guhina. Gukunda igihugu ni uguharanira intumbero y'igihugu. Reka mbivuge gutyo. Vision y'igihugu nigo. Vision y'igihugu. Gukunda igihugu ni ugukunda abanyagihugu. Ubundi igihugu ntabwo ari ubutaka, igihugu ni abantu. Igihugu ntabwo ari boundaries, ahubwo boundaries zidafite abantu ntabwo zaba ari igihugu. Twabitangiriyeho amfite ni ukuvuga ngo gukunda igihugu ni gusigasira ibyagize agaciro. Reka turangirizaho. Grace, wowe ijambo waduha ni irihe rishyashya atari ryo ukoresheje?
ni ukuvuga ngo ngewe iyo bavuze gukunda igihugu nk'u Rwanda bitewe n'amateka yacyo, icya mbere cyo iyo ari ugukunda igihugu imakaza ubumwe n'ubwiyunge, icyashyira hamwe sosiyete. Icyo ni cyo kintu cya mbere gikomeye ku Rwanda, kuko u Rwanda rushingiye, ni ukuvuga ngo uyu munsi u Rwanda rugomba kwirinda ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma abantu batandukana. Ni ukuvuga ngo kuri jyewe rero gukunda u Rwanda ni ukubanza guharanira ikintu cyose cyatuma abantu bajya hamwe bagakunda igihugu. Nicyo nabona nko gukunda abantu, gushyira abantu hamwe, niyo navuga ati niyo pira ya mbere. Ubundi ikindi mbona navuga gukunda igihugu ni ukugikorera action, atari ukubivuga gusa action. Ese ni iki mariye abanyarwanda? Nk'uko David yavuze ati abanyarwanda si ubutaka. Ni iki mariye abanyarwanda? Ni ukuvuga ngo niba uyu munsi mvuga ati byibura hari umuntu umwe, babiri, batatu nabashije gufasha ikintu runaka kibongera kishyiraho value ku buzima bwabo, ndi gukunda igihugu. Gukunda igihugu ntibibe kubivuga gusa, ahubwo kubikorera ibikorwa bivana igihugu hamwe bikageza ahandi. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dusoreze aha ngaha ku rukundo rw'igihugu uko murusobanuye. Nagira ngo mbivanye ku mutima bashimire uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tugirane iki kiganiro ku kwibohora, ijambo kwibohora kw'igihugu cy'u Rwanda n'ababohoye u Rwanda, icyo bivuze. Nkaba n'abatumiye nk'abanyeshuri abakiri batoya bari mu mahanga, hano muri diaspora, muri Pologne, abandi mu Budage. Abo nagerageje gukontakita ariko sinabona kubera indi mirimo bari barimo, ariko nkavuga yuko bigikomeza kuko iyi gahunda niyo ijyanye no kwibohora. Dufite tunaboneraho kwibwira abatwumva yuko hazabaho ibiganiro byimbitse birimo abayobozi b'u Rwanda, bizaba tariki 5 biteganyijwe diaspora nyarwanda hano ahari za ambasade zose z'u Rwanda, Turukiya, Ubudage, Scandinavia nyine, Suède, Suisse, France, Ububiligi, Ubudage Ubudage na Pologne, ari bwo Budage nyine buhagarariwe na ambasaderi umwe, hakaza n'Ubuholandi. Umva ari ibyo bihugu niba ntacyo nibagiwe hose n'Uburusiya bose bazaba bahari. Hazabera ibiganiro bizayoborwa na Minisitiri Vincent Biruta w'ububanyi n'amahanga na Generale James Kabarebe na Minisitiri w'urubyiruko Mbabazi n'umugabo witwa Ramazani Nsengiyumva uyobora ikigo cya Africash, akaba afite n'indi mirimo akora yashinzwe n'igihugu yibagiwe. Ibyo byose abikomatanyije nk'umunyarwanda wabaye muri diaspora, akageraho afata icyemezo cyo kujyana ibikorwa byo mu Rwanda, akazatanga nawe ikiganiro. Abo bose bazatuganiriza ku bijyanye no kwibohora icyo ari cyo. Baganire namwe urubyiruko, nka General Kabarebe bazababwira ku rugamba, icyo urugamba ari cyo, icyo urubyiruko rwakagombye gufatamo exemple, n'aho u Rwanda rw'uyu munsi ruri ku bijyanye n'ingabo n'imbere harwo. Minisitiri w'urubyiruko nawe abaganize ku bijyanye n'ibimureba. Mbese bizaba ari ikiganiro cyiza cyane, ku buryo nagira ngo mbakangurire kuzagikurikira, mubwire urubyiruko ruzakurikira icyo kiganiro kizatangwa n'abo bayobozi. Mu by'ukuri nagira ngo mbashimire by'umwihariko, mbabwire nti murakoze. Uyu mwanya muduhaye ni umwanya ukomeye, ubwo tuzakomeza tujye duhanahana amakuru, tuganire
no ku zindi gahunda zizaza imbere. Ari Pascaline Umutoni uri mu Rwanda udusuriza abanyarwanda, David Sharangabo udusurize abo muri Polonye, na Grace Ubaruta udusurize abo mu Budage, nawe ndabasuriza abo mu Bubiligi. Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde kandi ikomeze mube isura nziza y'u Rwanda. Murakoze Karirima. Murakoze cyane. Bye. Bye.